kandi ikindi ntibakumve nyine yuko icyo ari cyo kibazo kinini nyine ngo kibagoye cyane. Oya, uri se n'ibindi bibazo byinshi biruta ayo mavuta, kandi wakifata akagikotori kawe karimo umugisha. Burya ayo mavuta amavuta atarimo umugisha ni nka Satani ibigukurura. Ayo ngayo kwezi kurashira yashira, ejo ugasuka ati hahandi. Content nizeye kwibonye. Content nizeye kwibonye. Abari n'abategarugori bakubisiga amavuta. Oya, weho rebe icyiza ku buzima bwawe. Ese nugenda ujye gushaka amavuta ugakuramo iyo sida? Tudatinze rero twagira ngo dutangire batwibwira. Wari ama bro? Salam fresh. Meze utese? Meze fresh byata. Bakwita gutese? Ni ka Soja Kid. Ndi kubona ku ruhande rwawe watuzaniye umukobwa mwiza cyane. Bitese? Ni byiza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Amakuru ni meza. Ego, amakuru ni meza. Yeah, finally ndakubonye turahuye. Warunzi se? Ya, ni umuntu najya nkubona kuri Instagram nyine tu. Oh. Yes. Ngiza kubona nawe. Ngara aravuze ngo uratwika. Eh, narakoze ko. Arakoze. Narakoze. So, watangira wibwira abanyarwanda. Nitwa Mutoni Viviane. Aho ndi mwakoze. Hari abana b'abakobwa bakunda gutwara inda zitateganyijwe, ubona kiriya kibazo gikunda guterwa n'iki? Bakunda gutwara inda zitateganyijwe. Cya mbere, nk'iyo bahuye n'umuntu bashukisha ibintu runaka, ahanini ntabwo baba bafite umuntu bisanzuye. Kuko iyi generasiyo tugezemo, kugira ngo uzabone inshuti nyanshuti biragoye. Burya nunayibona muri gukurikirana kino kiganiro, nubona iyo nshuti ukabona uzayishimire, kandi nyine uyifate neza ntizagucika. Kuko biragoye, abantu bose babaye abafeke, abatarabaye abafeke bavuga ati iyi si yarambabaje nanjye kanangire nige gukora ubugome cyangwa se ibintu bitari byiza, kandi ntabwo ari sawa. Ubundi mu buzima ntugomba gucika intege. Ntugomba kurekera kwizera ko hariho abantu bakiri bagifite umutima mwiza kumva ibintu nk'ibyo. So rero abana batwara inda zitateganyijwe kandi batarageza n'igihe, ikintu navuga, bajya bashaka byibura basi umuntu cyane aha wenda bahuje igitsina, sibyo? Ibyo byakoroha. Ko nimba uri umukobwa ajya gushaka inshuti y'umuhungu, hari igihe nawe yazakurura yishyira. Rero byaba byiza ashatse nk'umukobwa mugenzi we ubona afite umutima muzima, imico mizima, akamugenderaho cyangwa se akegera n'umufamiliye we abona bumvikana cyane. Burya igihe muba muvukana ariko mwese mutumvikana kimwe. Ariko byibura basi nimba ufite amahirwe ukaba ufite umuntu wumvikana, gerageza kumwegera umwereke ibitagenda neza. Hari n'igihe yaba ari muto kuri wowe ugasanga hari inama nziza yakugira. Byaba byiza akamukuru kuri wowe, hari ibyo aba yarabonye wowe utarabona akakugira inama. Ndumva gushaka umuntu. Ni ukumva mu gisubizo cyawe bajya bashaka abantu. Burya iyo uganirije umuntu mu mutima uraruhuka, mu mutwe uraruhuka, kandi nanone hari igihe uba uzi ngo ibintu byakurangiriyeho nta yindi nama cyangwa se nta kindi gisubizo. Ariko burya ahanini iyo uganirije umuntu wakira cyangwa se akubwira ibintu bishya utateganyaga. None se yenda mu buryo yenda ko hari abakenera amafaranga, si ibyo? Ushobora kubona yenda umuntu ukugira inama ariko adafite ubushobozi bwo kugura amafaranga. Kandi wa muntu uzagutera inda we azagushikisha ya mafaranga. Inda ifite ikibazo cy'amavuta, ifite ikibazo cy'imisatsi yawe, ifite ikibazo yenda. Abantu mu buzima ikibazo tugira ni kimwe. Ubu ushobora kumva yuko nimba uri kubura amavuta, kumva ko aricyo kibazo cya mbere muri iyi si kigukomereye, uruhu rwawe ruri kwangirika, ibiki? Ibyo ni ibibazo byinshi, cyane cyane igitsina gore, sibyo? Kano kuvuga abakobwa, cyane cyane igitsina gore kigira, kumva? Gusa ariko icyo si cyo kibazo wakagombye kureba kinini, ahubwo reba ikibazo kigiye kuvamo muri ibyo ngibyo uri gutekereza ngo ugiye gukuramo igisubizo. Aho niho harimo ikibazo kinini. Icya mbere, ugiye kwangiza ejo hazaza hawe. Icya kabiri,
hari ibintu byinshi ugiye kwangiza kurusha urwo ruhu rugiye kwangirika, kandi nufata gikotori ruhu ruyimenyere ugakomeza ubuzima. Kandi ikindi ntibakumve nyine yuko icyo ari cyo kibazo kinini nyine ngo kibagoye cyane, oya uri se n'ibindi bibazo byinshi biruta ayo mavuta, kandi wakifata akagikotori kawe karimo umugisha, burya ayo mavuta amavuta atarimo umugisha ni nka satani ibigukurura, ayo ngayo kwezi kurashira yashira ejo ugasuvuga ati hahandi content nizeye kwibonye content nizeye kwibonye abari n'abategarugori bisiga amavuta amavuta ariyo umugisha n'amavuta ameza gutera. Reka nkubwire ni amavuta wabonye sibyo, si amavuta n'iki n'amafaranga amafaranga y'umugisha ni buri kimwe, tureka tubishyire muri buri kimwe kirimo umugisha sibyo. Oya amavuta arimo umugisha ajye oya n'amavuta arimo umugisha nabyo wabivuga nta kibazo abameze ati ni gikoto uko wabivuze ntago ari amavuta runaka urikumva. Hari n'igihe rega waba wenda uri bubona ubushobozi bw'amavuta y'ibihumbi 20 akaba atari yo ushaka, ushaka ubushobozi bw'amavuta y'ibihumbi 100 kumva, cyangwa se ariyo ushaka kugura kumva. Gusa ariko nanone weho rebe icyiza ku buzima bwawe, ese nugenda ujya gushaka amavuta ugakuramo iyo sida kandi amavuta ukayakuramo sida ego birashoboka. Harimo umuntu uba uvuga ati cyangwa se akabona nk'ipantaro nziza uri kubiseka kandi birisebe. Reka nkubwire sibyo, ukabona nk'imyenda myiza igezweho sibyo, ukavuga ati sha ya myenda urikumva. Kandi ubwo turacyari ku mavuta y'umugisha, amavuta ariyo umugisha, amavuta akuzanira sida oya no ntabwo ariyo abizana konte, ahubwo ibyo ukora ugiye kuyashaka nibyo bikuzanire ibyo bibazo byose. Wewe wari ufite akabazo gato ariko uzi ngo ugiye gushaka igisubizo, ahubwo ugiye ibintu byose ugiye kubyangiza, ahubwo akira iyakire usaba Imana sibyo. Wewe witekereza ko ibyo ibibazo byawe byose uzabikura mu bantu oya, akire usaba Imana, wenda Imana izakwereka n'izindi nzira nziza zinyuze mu mucyo. Ikintu cya mbere ubundi ni ugusenga ugasaba Imana, hari ukuntu wifata ngo Imana ngo ubuse ngo amavuta yanshiranye ngo wenda ngo nta kutekisi mfite, wenda nshobora kuba nyifite cyangwa se nubwo ko kuba nyifite nta gikomeye kirimo sibyo, ariko hanze aha hakaba hari umukobwa wumva yuko kotekisi kuyibona ari intambara sibyo, akumva ko ari ikintu kiba cyamugoye, kandi koko twese ntabwo dufite ubushobozi bungana. Hari igihe njye nakumva ko ari ikibazo gito cyane, kandi hanze aha hari undi mukobwa wumva ko ari ikibazo kimukomereye, nka kamwe ashobora no kwambara umunsi wose ajera avuga ati se ninsesagura nizishanda kure y'iyindi we ntabwo bishyize hanze, ni ubuzima tubamo bwa buri munsi sibyo. Aya birumvikana kandi uri kugira inama nziza cyane, ikibazo ushobora kwita ko ari gitoya kuri wowe ahubwo gishobora kukubyarira ikibazo gikomeye cyane cy'ubuzima bwose. Oya ahubwo ikibazo muri ako kanya uri kwita ko ari ikibazo kigukomereye sibyo, ushobora kuvuga ati kirankomereye reka njye gushaka igisubizo, icyo gisubizo ukagishaka nabi, burya ujye ubanza usenge rega Imana niyo igena ubuzima bwacu bwa buri munsi, ujye ubanza usenge uvuga ati Imana basi nyereka inzira, Imana irakora upfa ko wasenze umutima wumva ko wizeye kugeza kuri aka kanya. Ni cyo kintu wumva wicuza mu buzima bwawe? Ikintu nicuza nta na kimwe nicuza, kuko n'ibibi byampaye hari isomo byansigiye, gusa ariko nimba wenda nk'urugero nk'umuntu yarampemukiye ntabwo byansigiye isomo ko nanjye ngomba guhemuka, oya isomo ryose si ribi, n'isomo ryose si ryiza, ariko ku bwanjye mpita mvuga ati kuki sundi ntareba ibintu biri positive kurusha uko nareba ibintu biri negative sibyo. Rero ibyo bibi byambayeho byansigiye experience y'ubuzima, kandi byinshi bimfasha no gukomeza kuba mu buzima nkahatana kugira ngo nzagire ejo hazaza heza ndacyari muto, ubuzima buracyakomeza. Ese ubundi inshuti ko iwawe inshuti ni muntu ki kare Soja Kid yahoze avuga ko
ari inshuti ahangaha agiye guhita mvuga ari inshuti yawe sibyo yazavuga ko ari inshuti yawe ubundi inshuti mu buzima ifata ute inshuti ni muntu ki inshuti ni umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye ikindi gikurikiyeho inshuti ni umuntu ungira inama nzima kandi yayimbwiye ntabwo nyine mpita mvuga ngo nibyo nanjye ndabanza nkatekereza nk'umuntu sibyo mbanza nkumva ibintu nibyo cyangwa sibyo rero iyo nsanze ari byo biranshimisha kurushaho iyo inshuti yaguhemukiye iyo impemukiye ndavuga ati ubwo nyine nta kundi uwo ntabwo uwo si yari kuzambera inshuti nyine ngo tuzakomezanye byakira uko bije nyine ubundi mu bavandimwe bawe sibyo ninde umuntu kwigisha ibintu nyine ntabwo wafatiraho icyitegererezo ibyo bintu ugenderaho cyane byaba ari nk'ibiki kugira ngo ubuzima bwawe ukomeze ubutware neza ubundi ukuntu tuvukana twese nyine turuzuzanye nta ufite byose nyine wenda mvuga ati uraniwe ufite byose naho hari igihe namuburana iki duvuge mu nama niyo turi kuvuga namuburaniye inama ariko ugasanga undi muvandimwe arayimaye so rero ntabwo navuga ngo ni uyu woya ahubwo nyine bose baruzuzanye ugasanga bampayeho inama imwe yuzuye nyine kandi nziza bose byiza cyane n'abato burya ntugasuzugure ngo uyu muntu ngo ni muto kuri njye ngo nta nama yangira hari ikintu gihari mu gihugu cy'u Rwanda sibyo ugasanga hari ukuntu bareba imyaka yawe bakavuga ati uriya nta kintu ashoboye nta egisipiriyensi sibyo ugiye kwaka akazi nta egisipiriyensi ufite ni iki kintu wakivugaho iki ubundi ikintu nakivugaho ubundi cya mbere sibyo wihitanye tujye kuvuga nk'umukozi se like mu buzima bwose busanzwe uburyo babona umuntu muto bakavuga ati uriya nta kintu yanakwishobora nta kintu azi ugasanga yenda batangiye gupinga ubushobozi bwawe iyo mantete rero ntago ari sawa pe kuko nyine icyo gihe ntago aba abishyizemo ubwenge nyine ngo abanze ibyo uriya kugerageza arebe uyu muntu ese arashoboye ese uyu muntu ibintu nyine nk'ibyo byose ngo abanze ibyo uriya abinyuzemo n'ijisho wowe ahubwo arakubonye wenda akubonye uriya gakobwa gato wenda niko we ahita abyiyumvishamo ariko ubwo ntago ari agakobwa ni umukobwa sibyo se yabasha iki ntanayakakiri na gatoya hari igihe wenda uhita ubibarira mu ngufu kandi hari n'igihe yakoresha umutwe we agateza imbere bagenzi be cyangwa se n'u Rwanda muri rusange cyangwa se yego rero ntabwo aba agomba kumucira urubanza byibura ataramenya n'ikimurimo niba usanga ibintu byinshi abantu nyine ibintu bibapfiramo ko bavuga ati n'uwese ntibisohora biramara iki nta muntu uri bubiha agaciro ntabwo iyo ndi ntabwo ugeze ugira inzozi z'icyo gitekerezo se yo kuba wakwiyamamaza ntibeshye ndahita mbishyira hanze ego byaraba ariko si kera ni ibintu nyine bije vuba nyine kuri abana sindi muremure nk'uko bisabwa ariko ibyo byavuyemo ubu byavuyemo ariko mbere byari binyuze ego so rero mbere navuga se ubundi birangiyemo hakuno uvuga n'iminsi iki kintu ni igitekerezo cyane cyangwa se iki kirabyariye ukakiyorera nyine kuko n'ubundi nta hantu kiri kugana iki gitekerezo kubera iki uno mwaka utigeze wapurayinga kandi ibintu bari babyoroheje uyu mwaka ntabwo ndarangiza ishuri ryanjye next year dutegereze turebe uzatwika ntabwo mbizi neza ntabwo nabikwizeza ako kadutegereze turebe tuzavamo urakoze cyane bro meze biteze ufite inshuti nziza ufite amahirwe n'intanga ufite amahirwe yakangaye ku ijana kubona inshuti yanjye se ntacyo akazi ni menshi uriya mukobwa ni umuhanga murakoze wowe amahirwe ni kangahe ntabwo nayashyira mu mibare ntabarika mbese ntabarika
Ya, mbabarira ngira inama umubwira. Inama? Inama namugira. Kuko akunda umuziki cyane, ntazacika intege. Burya n'igihe yabikora nk'aho ari ibintu akunze, nubwo bitaba biri kumuviramo intuza inyungu, wenda agakora ibindi ku ruhande, kuko nanone ntabwo yakicara ngo ibyo nkunze gusa bereke ari byo nkora. Yashaka n'ibindi ku ruhande, ariko nyine ntacika intege. Umuziki utazanjabuka. Nakujabuka ntacyo uzakore nk'ukunze, ntuzakore nk'ugufitiye inyungu. Kazi kuririmba pe, afite impano, ntacyo namugaya. Indirimbo ye ukunda cyane ni iyihe? Umukomfirimo. Umukomfirimo. Ya, so we watubwira. Ndagira ngo uyu mukobwa ufite amahirwe mane, reka mbikubwire ko ufite inshuti nyingi, ufite ibitekerezo nk'ibi byiza cyane, sibyo? Ikugira n'inama, sibyo? Nicyo umushimira? Ikintu umushimira cyatari mbona ko ari mu buzima bwanjye, icyo kintu cy'ingenzi. Ikindi kandi nyine aramfasha, tubangira inama, ni ibintu byiza byatari. Nicyo kintu umaze kumukorera cy'agaciro? Ahubwo ubwo niwe waba ukizi. Oya, nicyo watekereje? Maybe uratubwira icyo watekereje, nawe atubwire icyo yagize. Icyo natekereje kumukorera? Icyo utekereza yuko wakoze cy'agaciro? Ok, niba mfata nk'inshuti nziza, ubundi ikintu cy'agaciro nakoze ni uko twahuye nyine ngakomeza kuba inshuti. Then wowe, nicyo kintu cy'agaciro amaze kugukorera? Ni ukumbera inshuti nziza. Ko mwahuye ni icy'agaciro, then arangije kubera inshuti nziza. Birumvikana, ni byiza cyane. Imbogamizi zawe se muri music ni nk'izego? Uracyakoze ni nyinshi. Nyinshi byatari, ko akunda ari kuvuga nyine ngo abantu. Ariko n'abantu nyine bakubona agahita bagukarasifiye mu myaka mito, bagahita bagatubwira wowe. Ikintu cya dare, njye EP mfite nakoze yitwa High School Kid, imaze kugera hanze, ndimo ndagushaka n'uburyo nakora amavideo. Iyaba umuntu wese ufite ibyo bitekerezo byo kumva ko nyine ndi muto ku buryo nashobora gukora tugenegera umuziki, umuntu wenda mukuru yakumva afite nka ekuteri, ibitekerezo byahinduka. Kuko nanjye nizera ko arimo relax nyinshi byatari, ku buryo nyine ntagakwiye kuba nyine ndi underdog, reka mbivuge gutya. Ariko na time uko igihe kigera ugenda ukora ibintu byinshi kurusha abantu bazamenya. Kugeza kuri aka kanya, fanbase yawe uyibona gute? Aigana fanbase. Aigana fanbase. Mfite abakunzi benshi byatari, ariko ntabwo ari abafana. Meze nka Rayon. Ameze nka Rayon. Abafana se ko bashobora no guhindura baba babatumba, turi mu gihe kugarijwe n'icyorezo cya Covid, tumugana no kwirinda of course. Bwa kabiri ni ukwiga. Ubutumwa bukomeye cyane bro, kwiga ni ubutumwa bukomeye cyane, aho buri muntu uwo ari we wese. Covid wowe imaze kukwigisha iki? Ni ibintu byinshi cy'ingenzi kurushaho, urumva niyo gutekereza. Ubundi bakunda gukina na ngo hari ukuntu umuntu atekereza ku mano. Umuntu utekereza ku mano aba atekereza nyine ibintu biri hasi, ariko umuntu utekereza hejuru y'amano aba atekereza imbere. Rero Covid muri rusange abantu bose ntekereza, nanjye ku giti cyanjye ntekereza nyinshi nyine gutekereza kure kurusha ahangaha. Urumva abantu bose igihe pandemic yaziye, abantu bose bari bazi ko nyine ari indwara gusa nyine gutya ibintu bigatarirangira, ariko kugeza aka kanya umuntu watekereje mbere yabonye ko ari ikintu kiza, ni urugero ashobora kuba atarabonye ko ari ikintu kizamara igihe kinini, ariko yabonye ko ari ikintu gishobora kuzagira ibintu cyangiza. Rero ntekereza ko umwe mu bantu babayeho neza ari uwo muntu nyine wubuye amaso agatekereza mbere, urumva mu buryo bwo gusevinga byinshi bitandukanye. Kandi wowe ikibazo ni ikintu Covid imaze kukwigisha, tujya no ku butumwa ugenera abadukurikiranye na social platform zabo. Ikintu Covid imaze kwigisha,
nukudasuzugura ikintu ko nyine kuko aribwo kikiza ahubwo nyine ukagifata seriye kugira ngo urusheho nimba ari iyo ari izo virusi zindi zizaza ziri uze kugasiba kanangire ikintu yanyigishije no gusevinga no kwirinda sinsuzugure ikintu ngo kuko wenda ngo kitaramara igihe kirekire ngo mvuge ngo wenda nibwo ngiye kucyubaha ntabwo ari ukucyubaha konti ahubwo ni ukugitinya kugira ngo nkirinde kumva aho icya mbere ni ugusevinga ubutumwa ku bakunzi bawe nimba bafite nimba yenda nawe uri reyo simbizi bafite abafana cyangwa abakunzi ubutumwa ego harimo abantu bagiye bambwira ndabukunda ndabafite kuri instagram ndabashimira kandi nanjye ndabakunda cyane hari igenda ntabona ukuntu ngenda ngo bose njye muri direct messages zabo bose mbasubize icyarimwe kuko nyine bafite umwanya muto mfite ibindi byanjye ku ruhande mfite n'ubuzima bwanjye nyine butari ubwo bwo kuri social media mba ngomba kwitaho so nubwo wenda ntabasubize ariko nta rundi rwango bose ndabakunda cyane ikindi ariko se ubundi social media urayivuze social media ubona ni izihe ingaruka nziza ifite ni izihe ingaruka mbi zifite ingaruka nziza biterwa n'ukuntu uyikoresheje iyo ukoresheje neza ikuviramo ingaruka nziza niyo ukoresheje nabi uburyo wayikoreshamo neza ni ubuhe uburyo wayikoreshamo neza ok ku ruhande rwanjye gira inama ufite abafolowazi benshi ibihumbi bigera muri 11 nyirango sibyo hari n'abandi bana baba bafite nka folowazi 100 ngahe uri kumva yakureba bakavuga ati oh my god ziriya folowazi nanjye bazimba sibyo niyihe nama wabagira kuko hari ukuntu waba ari kubona hariya bakavuga ati nta muntu yabigeze ahatera niyihe nama wabagira ku bantu nyine baba bashaka nk'abafolowazi benshi cyane icya mbere birahuna nta muntu nabwira ngo nyine ok ntabwo bikuvuna ngo wateruye amabuye n'ibiki byose ariko byibura nyine bisaba nyine ushaka utuntu twiza dushishikaje abantu ntabwo ntabwo wakunda ibintu nyine biba stresa biba boa ushaka nyine utuntu twiza nk'ibyo ikindi dusoze rero mwakoze cyane mwakoze ndabashimiye mwampaye ni uw'agaciro kabisa mwakoze nawe bro so mwakoze cyane abari bakurikiranye 1K Hits Beauty yari umusore wanyu Crizo the Lion unyeneye ko tuganira cyangwa se ufite ubutumwa butandukanye yaba ari ubutumwa bwiza cyangwa se yaba ari waba uri umuhanzi yaba uri umukinnyi wa filime wanyandikira inbox dm ubundi tugakora tugapanga akazi neza ciao ciao bye we love you so much ibi biganiro